siri ahantu asigaye atuye mana yanjye siko nashobora ko yaragafashe umusore niho ariko niho barahandangiye Wari ni wowe bite se chérie ni byiza ni byiza umeze neza umeze neza waje ryari se sha amazi iminsi ni karibu murakoze ndabona barabaye munyinyi eha ubwiwe ni iki se ha narangishije wakwereka shanga bamereza amakuru y'ikigali amakuru za meza ute mane ko byanze Ngwiki byarangiye. Siko numba wihaye imvugo z'uburara. Muzi kize. Ngomeza ute ngonde? Mami, yego ko mana. Ndumva bitoroshye wakoraga iki se? Cyahese. Nokwirirwa nzerera umugi. Naruha ngata. Ako naki mana shimwe kuri bgarutsi wanyu wenda uzashaka ikintu ukora ubuzima bukomeze. Mute. Mukuru wanje Fabiola sinza ahantu yagiye. Papa nuko nguko. Nge sinzi ikibazo cyabaye hari mu rugo pe byarancanze ese ubundi muti washyingiwe ryari ndikubona waranakeye wakwereka n'impeta sha ari ndumva bavuza amagambo menshi mbere yuko ngusubiza reka nkumbaze nkuzamira kantu nyine ko kunywa kugira ngo usubize umeze n'ibitekereje kona yaranahindutse si kibuno no hahagaze ariko yarahindutse pe yabaye nka mama sibyo yari kwasa neza ari ni we akajize uri bashobora rakoma numvise asigaye ufite imvugo hanze akaje mu mugi akaje ngabanze ngo njye nakusobanurira numbwire ntari ibi ndanga mbwira ari ni rero mu gihe cyacu cyo gutegura ubukwe papa yafashe amafaranga yanjye y'inkwano bari bampaye arayafataraga baza kuza gushwana na mama nyinagira igihe arigendera ntitwamenya uburyo cye yagiye naho ibya Fabiola byo Fabiola mama yazindutse amumagara mu gitondo arambwira ngo murumuna wawe ngo yasize urupapuro ngo yanditse ngo banza yiyahuye nzira ute yiyahura Fabiola nzi wowe na mama mufite ukuntu mwabigenje na singe na mama nitwe kwamisha Fabiola yiyahura ntago bishoboka yaragiye nimba yarapfuye nimba atarapfuye nta makuru dufite pe ikindi cya gatatu kumbaza ngo gushyingirwa yego biragaragara no gusanze shira dahari ariko wari umuso zazo umusanga hari njye ibintu muri kumbwira sinzi yo biva niyo bijya Fabiola nzi ntago yakiyahura ntago bishoboka ntago bishoboka shira umutima hamwe wumve ibyo musobanurira ibintu byose nuko byagenze ugomba gutuza ubugarutse mu rugo ka umwana w'umutima urumva nakiyakira nabigenza gutese none se hari wowe ntago wifuza urugo nkuru nguru mfite esha urugo se mbaye nshaka amafaranga ibyo urugo bizaza nyuma uzitware neza nyine hari uburyo bwo gushakamo amafaranga ushobora gushaka amafaranga wiyandarika ugasanga n'urugo nturubona sibyo yewe kigali nanye nibyo nari impunze pe umva biragaragara mu mvugo zawe ushobora kuba warufite akazi katari keza pe mu mvugo zanjye ko wahitinze iyo mvugo ariko nyine izo mvugo za mpongo yarabizi naha ntago nta mwana w'umukobwa nyine wo kugira imvugo nk'izo ibi ngomba kubyikura ugomba rero gushyira umutima hamwe ibintu bikagenda wabonye mama nyine nawe arahari azagufasha ibintu bigende neza reka nkubwire mama yarahindutse uko namusize ntago ariko akimeze yahindutse gute isaha umunota amasegonda aba yasinze nimba yanywa nimba nkwera ayo yakuye he sha bomba nange yaranyobeye pe bintu bya yindi nzoga narabubwiye bomba reki nzoga yarabyanze aha ariko nta kundi sinzi ariko tuzamuhindura bizagenda bihinduka yego sha ari ubwo waje rero ngwino fata igitenge wambare dufure dore nayo ndi no gufura gufura mama yamaye iminota mike yareka nta oya shabazo uso wagiye mutanyugereje nibyombo tudatetse se ngo tubanze turye mute nta mukozi ugira sha muri iyi minsi nta mukozi mfite sherine
Nari we tugende mbikore ariko ndagira va nyine ntahika. Nacyo tugende umfashe unateke ugende umaze kubya sibyo. Kajikanye ntago nagasigaye kare. Sha nari nomba nkabone. Nari ngukumbuye. Sa ari kuva nava ku ishuri nasanze papa wanjye yahuje ibiyoga. Mbe yasinze yanze kumvugisha na nubu ngubu sinze nahantu mama yagiye nasanze inzi yose iri kumpamagara. Ariko teyira uracyari umwana pe. Ngiye nkiva Kigali nasanze wacyo byose byarahindutse. Sanga mama wanjye yabaye indaya ku gasozi yabaye umusinzi mukuru wanjye yari yahuye Fabiola ntumuzi yari yahuye kandi byose ndakeka yo papa wabitera. Papa wanjye. Papa wawe ni wowe papa wanjye byagenze tubundi ibintu biba mu ngo z'abantu biterwa n'iki? Mboreka maze nkubwire. Papa ntwasanze yarahindutse se. Yarahindutse ibyo byabwenge. Noneho mama wanjye sinzi n'ahantu yagiye. Papa mve nabuze n'ahantu muhe yaranze kumvugisha. Reka nkubwire papa wawe yafitanye gakungu na mukakambanda. Uri amarene wa Mutesi. Urabizi ntajya nibyarira wabene. Baraharana ninde utambutse ni papa na mukakambanda yewe reka sinakubwira ku musozi baramenyekana. Mama yabireba biriya bintu nyine urabize by'ababyeyi atari yahukana. Niyo mpamvu rero wasanze mu mwanda. None se ubu biriya bintu ubundi biterwa n'iki? Wowe urebye ubona biterwa n'iki? Shate irangiye ikintu njya muragitera biriya bintu pe. Mbona ari ababyeyi babyara abana badashoboye kurera. Mve none no kuri biteye agahenda pe. Papa nabuze n'ahantu nahera muganiriza. Aza yasinze nimba nibyo by'abagore n'abyo nta nibyo narinze arazisenye papa wawe ntiyoroshye ntabwo yoroshye pe nase ubu ngubu yahinduka basi nyine wowe genda umuganirize wicara umuganirize wasanga nyine uzamuhindura wenda ntawamenye mve basi mana imfashe mupende kuko namuganiriza biriya bintu basi bidashira ariko ngiye pe kuri uyu mudugudu wacu njya mbona bafite ikibazo mu mutwe byarancanze ukantu umubyeyi abyaha abana nka cumi na bangahe nta kazi afite abana barandagaye ku muhanda biriya bintu birambabaza n'akanya kukitaho kakabura kakabura ugasanga umwana aradakarabye umwana yaragwingiye ngiye byarancanze mve ni ibibazo bikomeye pe gusa bona bintu bigomba guhinduka sha bizahinduka nyine tu wagenda uganiriza papa wawe nyine ariko azahinduka mbe tugende gusa mana awundi papa naye nitabiri ubutumwa bwawe rwose ntago nasuzugura umusaza mba naragushatse narakubuze oya akazi akaza bari kenshi ntago babyoroshye barahigiye mama pipe byo gukora abanza byarababanye byinshi oya nuzi ko natangiye urugendo rushya se kugereye cyacu wundi nta bintu byatujagarazaga iby'utuzi by'abaga ntabyo ariko mwebwe buri munota ngo mu kazi he na he hose uriya papa kera ibintu byari biriho ntabwo ari nk'ubu ngubu cyangwa kera twebwe twarariye reba nk'aka gafanta bampaye kera twebwe twabaga dufite ibifanta binini mito imeze neza nawe ibingibi ariko ubundi papa ukwiye kujya unywa fanta pe ukwiye kujya unywa fanta ibintu by'amayoga ukamenyekaho ni ukuri pe nyine wenda nuko nyine wagira ngo waruze icyo nakutumiriye ngo ngire nk'uko nakubwiraga mu by'ukuri haciye igihe kinini ngushaka ndabizi wenda ibibazo nagiye gukora na byo umwe wagiye ubyumva cyangwa urabimenya yego nayo yahuzaga inzoga nkanywa urabizi mbega ukuntu agiye ndara mu kabari inshuro nyinshi nka inzoga nyinshi vuga ngo n'abagore ariyo nkaruka papa rega niyo ngaruka ufite yo kuba mama yaragiye n'abagore batagira ingano nyoka baragiye urumva ni ibintu bibi cyane niyo mpamvu rero mpagira ngo rero waracyari mutoya nubwo wagiye ubona mbikora ndakumva cyane ugomba gushishoza ugomba gushishoza ukamenya neza ko biriya bintu bitagomba kuko wowe utagomba kwiyahuza amayoga nubwo uri kuzinywa ariko ugomba kujya unywa gake utazamera nkanjye ukirinda abagore ukanywa mu rugero ibintu byose bikajya ku murongo ku buryo ugera mu rugo ukaganira n'umugore bijyanye n'iterambere bigahita uzajya ubona ko nyine wananiranye cyangwa akaba atuye umuntu nawe n'uwasi warega papa aho navuye ndahazi ni kure cyane pe kandi icyo kintu umbwiye nagiye mbireba hanini inzoga yo wazibanzemo cyane nibyo bikurura amakimbirane mu miryango nkumvika n'umugore iterambere nk'uko bivuze nyine rikabura gusa nyine mba ngushimiye ku nama ubu ngira
Ntabwo nari nzi ko nzabona data nyine ngo ajye anyitaho angire inama nk'izo. Nuriya namufataga nka mama nubwo ari muka data ariko ko yaragiye ntabwo nishimye nyine. Narahemutse nyine narahemutse ariko ndishimye kubyumvishe wenda nawe utazagera ikirenge mu cyanjye. Ubwo kw'ibi bibi nyine by'abagore inzoga uzajya ubyirinda cyane. Papa hari n'igihe Imana iba yabiteguye kugira umbere imfashanyigisho nyine mwigire waba ari njye uzabaho neza, si byo se? Kuko ibyo nagiye mbona ukora rwose byagiye bimbera isomo rigerere cyane. Ariyo mpamvu njyewe rwose gahunda mfite ni ukubaho neza nkagira ubuzima bwiza, nkumvikana n'umugore wanjye nkajya ntahira igihe ashakiye nkamuha umwanya nawe tukaganira. Ibyo uzi ko nkomeje no kwitwara nk'uko witwaye ariko si ukukubahuka mubyeyi. Wazasanga naragiye ntiramada hanze ngira ibiki byose, abo bana simbashe kubarera ubuzima bwabo bukajya mu kaga. Ibyo rwose byose ni amasomo kandi tugomba kwiga ugafata. Naho ubundi papa komeza wisomere agafanta rwose bibaye byiza ndetse wajya uhora abari kumwe. Oya nafashe icyemezo bakanaka niko njya nimba. Oya rwose uwo mutobe numvishe uryoshye nta kibazo abari uzajya wimuhe. Mutobe ntacyo utwaye. Muza cyane n'icyo uri kumpamagarira? Si mama kugwama nuko kwamuza mugani wa ngo no kwamuza. Ngaho mbwira ndumva. Mama nuko inchaka ko tuganire. Abaye mukuru rero ugiye kuganira na nyoko. Mama nchaka ko tuganira ibintu biseriye kandi. Apana bimwe bya by'ubugare ibintu ngiye bingeza. Ganiriza numve cyo uri kumpamagarira. Icya mbere mama ngiye kukubwira cyumve neza. Uri kuntegeka cyangwa ugiye kumbwira? Ngiye kukubwira mubyeyi. Ubyumve neza utega amatwi. Mama rwose ufashe uhinduke. Dore uri umubyeyi kandi nanjye ndakuze. Ubu se ubu nizihe nama nagukuraho mama? Wakiyubashye. Ujya kujya i Kigali se warabanyishije inama? Mama hinduka ibyo ngibyo byirengagize. Bari abagabo bagabanye, inzoga zigabanye n'ubushinzi bwawe bugabanye. Ahubwo nimba utarunabize wambwa akazi. Umva nkubwize ukuri. Gutyo uri kumbuza amahoro, gutyo urambangamiye. Umva ujye no kumbuza kwiberaho neza. Use mama narindi mu mudendeza. Sinkajya mvuga ngo kavugiremo. Mama reka nkubwire hinduka. Ndakubwiye ngo na Mathias yarananiwe. Niyo mpamvu nyine yagiye. Niyo mpamvu ibyo byose nyeshaka ko bihinduka. Kajya nanjye narishoboye kubana n'umugabo w'ikigo ry'inkuru yase. Ntabwo azi gutanga keya nk'abari awirirwa wese. Nta n'ibyo yanashobora bebe. Mama reka nkubwire hinduka ngiye ndakwinginze. Uhinduka iki? Kandi uhinduka tuzabaho neza, bari abana bazakura neza. None se wayeho nabi? Ubyaye ndahekanye. Iyo nzore wayikuye he? Nayikukuye hose mama. Nase urwaye bwacyo? Reka nkubwire. Ngira inama nk'umuntu w'umukobwa nzabona icyo nanjye nzaheraho nshinga. Nimba wifuza amahoro ahubwo mbikubwire neza birangire. Fata inzira usubire i Kigali kuko nanjye nta mahoro biri kumpesha. Njyewe nzava hano warahindutse. Njyewe nzava hano warahindutse. Uzaza n'ingunguru ya vidange ushyiremo noneho niba ushaka ko mpinduka. Sibyo? Mama wambabare koko. Reka tureke guhangana no kwikose mbabarira. Ahubwo niba uje guhangana na Mukankusi uraje umbone. Sibyo? Ibintu nibi uraje umbone cyangwa wongere ufate igikapu cyawe wohohera iyo wari waragiye. Nanjye nkubwire ibyanjye bibiri mama. Kuko narindekanye none ubu nta mahoro mfite we. Nkubwire ibyanjye bibiri. Ehehe. Nzaguhindura wowe Mukankusi. Uzaba Mukankusi wadakundanaga na Mathias. Mukankusi ariko ntabwo Mathias ateze kongera kungaruka imbere. Si ubwo yaba ari kumbwira icyo ahubwo. Ndindagire.